Ndagira ngo ubanze witegereze iyi video neza, uyitondere, hanyuma nyuma nze nkubwira ibyihishe inyuma y'ubutumwa umwitwa Ishimwe Vestine yatangaje ku munsi w'ejo, avuga ko atitawe cyangwa se atishimye. Ibintu by'urugo rwanjye mubyihore, nimubimbaze, muzabanze mushake ubundi murambaze icyumweru, muzabanze mushake. Dore ka mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane, uzaba uretse. Oya reka, mwa bantu, meze mubyihore. Dore ukazazabaretse. Namukubita. Iyo. Namukubita, nafata inkoni nkamucira aramutse ajya ashatse akiri muto cyane cyane. Kunyandikira ngo beza ngambara ibi, buri munsi ntuzajya ubitekereza ngo turahura nyanga, njya mbyiba. Munambabarire Abantu byarakaje. Munambara abantu byarakaje. Impeta yo ndayibagirwa n'ubu sinzi ngo irihe. Si uko navuga ngo iki nyine, ndabyibagirwa pe, si ukubabeshya. Uzi ibintu. Reka, guhora wambaye impeta buri munsi ibyo bivuze ngo warashaka. Yave, ibyo bintu uvuze ntabwo ari byiza kwibuka. Kuki usuyibagirwa ubundi? Ntabwo nyine nikomeze, ndararije na biriya bintu. Urugo ni nko kujya mu gihugu utari uzi, utari umenyereye, bigasaba nyine kuhiga n'iki. Byarangoye pe, byarangoye, sinababeshya, byarangoye cyane. Dore ka mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane. Mu minsi ishize n'ubundi nibwo uwitwa Ishimwe Vestina yabwiraga murumuna we ati ntuzashake ukiri muto. Hanyuma abantu bagendeye ku butumwa uyu mugore yatangaje ku munsi w'ejo avuga ko atishimye, batangiye guhwihwisa ko ari ibintu byatangiye kera, igihe yavuga abwira mushiki we cyangwa se I mean murumuna, amubwira ati ntuzashake ukiri muto. Batangiye kubihuza n'uko ibyo kutabana neza n'umugabo we byatangiye kera, ahubwo ari uko yari yarabihishe, hanyuma agasa n'uremerewe umutima, akavuga ngo ati reka mbe nabishyira ku mbuga nkoranyambaga, hanyuma abantu bagahita babisamira hejuru, nubwo yahise abisiba. Hanyuma abantu baravuga bati impamvu yateye ibibazo byose nuko ngira ngo bagikora ubukwe cyangwa se bagishakana, umugabo witwa Idrissa Drago yari yamuhaye isezerano ry'uko azamuhereza ubwisanzure bwose mu muziki we, kugira ngo akomeze umuziki, yemera no kuza gutura mu Rwanda. Hanyuma niyo mpamvu n'ubundi yaje gutura mu Rwanda kubera umugore. Hanyuma ngira ngo murabizi ko umuramyi yitwa Ishimwe Vestine ndetse na n'uwo bakora umuziki, ubwo n'itsinda rya Ishimwe Vestine ndetse na Dorcas, bamaze iminsi muri Canada aho bari gukorera ibitaramo bya Yebo Live Concert. Hanyuma hashize igihe kitari gito rero bagiyeyo, kubera ko bamazeyo iminsi ngira ngo n'ibyumweru birenga 2. Hanyuma ku muryango wa Idrissa Drago bari kuvuga bati wabaye inganzwa, wemeye kwimukira umugore, umugore yakaba ari we wakabaye ukwimukira akaza hano muri Burkina Faso. Hanyuma niko byagenze rero. Hanyuma uyu witwa Ashimwe Vestine nawe umugabo aramubwira ati ngwino tujye gutura muri Burkina Faso, ibyo bintu byihorere uze wite ku mugabo. Hanyuma Vestine akavuga ati sinshobora, ntago nshobora kureka umuziki, ntago nshobora kureka gukorana na murumuna wanjye. Hanyuma byabaye saga ikomeye cyane rero, ikaba ariyo mpamvu ivuga ko bashobora kuba bazamuye amakimbirane hagati yabo. That's nice. Hanyuma ni Storm TV, kora subscribe, hanyuma ukore follow kuri social platforms zacu zose, ni Storm 560. That's nice. Ikindi kintu nashaka kuvuga, hari abantu banyumvise nabi. Ni good. Hari ibintu uri kumva, hari ibintu mu kiganiro narivugiye ngo Dorcas ntuzashaka ukiri muto. Uri kumva, kuba narabwiye muri umuntu ngo ntazashaka akiri muto, nta kibazo mfite, nta kibazo mfite. Buri muntu wese yagiye mu buzima atamenyereye ntabwo abura challenge muko. I know, I know, I know. Ariko meze neza, nta kibazo mfite. I'm good, please, I'm good. Okay.